Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakunzi ba radio inkingi ndabasuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard kuri radio inkingi hano muri Bubiligi uko mubibona nahamagaye Marie Claire Akingeneye n'umukobwa wa Dr. Akingeneye Dr. Akingeneye ni umwe mu baguye mu ndege ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane mu 1994. Marie Claire wiriwe Mire Gaspari. Marie Claire naguhamagaye kubera ko ubu ngubu tugeze mu gihe cyo kwibuka cyane cyane itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane ni itariki ngira ngo mwibukaho umubyeyi wanyu waguye muri iriya ndege. Ese Marie Claire ikibazo cya mbere nkubaza indege imaze kugwa ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane mu masaa mbiri mu muryango wanyu mwabimenye mute mwabyifashe mute maje gusuhuza abanyarwanda bose bari kutwumva Gaspari bamaze indege imaze kugwa afite twa turi mu rugo bimaze kuba nko masaa mbiri hafi saa mbiri n'igice nibwo twumvishe ikintu gituritse kivugiye ahantu kure cyane ako kanya twumva n'icya kabiri dusohotse ngo bahise badusubiza mu nzu nyuma nibwo bahise badutelefoni batubwira ko ari indege ya Perezida Habyarimana barashe Jeanne Habyarimana yadutelefonye atubwira ko indege y'abapapa bayirashe ubwo twese tugwa mu kaga rero icyo gihe Rosie Avrile byari ku gatatu sinzabyibagirwa mama ntawe uri mu Rwanda na papa urumva bari bamaze kumwica kuri twege c'était vraiment l'enfer c'était mari mwe nyine mu rugo twatwe nyine mu rugo byari mu kiruhuko cya pasika icyo gihe mama yari ari ino n'abandi bavandimwe banjye batatu natwe twatri mu rugo turi bane twasigaye turi batanu turi mu rugo natwe nuko iryo joro ntabwo twabashije kurema imirambo ya bapapa twagiye bukeye kare cyane mu gitondo cya kare ntabwo nibuka neza isaha ngo twe musenyeri yaraje tujyana muri Scott imwe na musenyeri hamwe no kwa famiye ya Colonel Sagatwa tugeze ikare imirambo twayisanze bari bayishyize muri sana imirambo yose mais c'était vraiment l'horreur bose baryamye babatwikije amashuka y'umweru ariko amaraso yaravaga cyane afite indege ntabwo bayirashe gusa banishe ba papa nabi cyane bari bahiye bashwanyaguritse bari amorso bamenetse ku buryo ukavuga kuko ni ukwa papa yari yambaye imyenda imeze gute y'isahani ya papa yavait tellement même l'odeur ya kerosene ku buryo n'ubungubu iyo odeur ntabwo yari yamvaho hari igihe njya nyiyumvaho cyane c'était vraiment terrible abantu bari bahari twese bari bari gusenga bavuga amashapure mbese ni ibintu byari bi c'était l'horreur aya ndumva byari bigoye nibyo wewe none imyaka yose ishize kuva 94 nzi ko mugeze gusoma misa imiryango yose yateranye ese hari ikindi gikorwa muteganya gukora cyo kwibuka abanyu bazize iyo harwari indege igihe cyose dukora ibikorwa byo kwibuka ababyeyi tubikora mu masengesho tugahura tukagira inama tugafashanya n'abandi banyarwanda twese na za famiye ariko mu mategeko mwarabyumvishije ko habaye ibintu by'imanza urubanza ntabwo rwarangiye neza ariko ntabwo dushobora guhagarara bizakomeza yewe ndereka tugere kuri icyo kibazo se biriya nyine byo kuvuga ku rubanza habaye icyo bita nolieu ni nko kuvuga ko nta kintu cyabaye ko inkete ntacyo zagezeho mwabyakiriye mute twabyakiranye agahinda n'ishavu kurumva ni nko gufata ababyeyi bacu nk'aho nta kintu uko musi atari biremwa muntu reba nk'ejo ubundi iriya ndege iriya ikubiteri barashe muri Rucuri itwaye abasirikare bo muri Onekone yahise ivuga ngo gukora iperereza ry'abayishe ariko indege yari itwaye abakuru b'ibihugu babiri kandi bari bagitegeka bari bari mu butegetsi bari mu kazi ntabwo bigeze bakora iperereza ni ibintu byatubabashe cyane ariko ntabwo bihagarariye ahangaha tuzakomeza imanza muzakomeza imanza mutese kandi baravuze ko kiriya cyemezo ni cya cour de cassation ngira ngo mu Faransa bananze ariko ibindi bihugu ntabwo byari byanga ibindi bihugu uravuga ni nk'ibihe nk'Ububiligi n'abari muri Amerika antuka ntabwo bizahagarara ahangaho bizakomeza
none se nangiye kukubaza nzi ko mu kibazo cy'indege higeze no kuzamo ibintu byo kuvuga ko hari kwishingira ubwishingizi nzi ko byigeze kuba ikibazo bigeze he ibimanza zagenze zite en fait imanza zarabaye amafaranga bayohereza mu Rwanda muri Sonarwa rero niyo iyafite ntabwo yigeze yahabi famiye kugeza ubu ngubu nta famiye yari yabona amafaranga yose ntabwo mwagerageje kwirega ngo mu bibuko byagenda ama connaissance non je pense pas kuko ibyo numva numva ngo kujya ngo bayabona cyangwa iyo Rwanda ruyatange ngo banze ariko famiye yese goba kujya mu Rwanda ntago mbizi ntago premier dossier ntago nyimetiriza neza me nta mafaranga twese tubona sewe nkuko ubibona ubona ibi bihugu byino nk'ubufaransa impamvu bigira bityo ukasanga nk'iyo dossier bavuga bati twiteje agaciro ubona impamvu ari zi nuko bari guhishira bahisha ibyo bakoze bahisha ibyo bafashije abantu indege muri ibyo bikoze ibintu bibi bakoze nge numva ariyo mpamvu igihe wenda kizagira natwe batwumve ariko nguko batatwumva nta kintu bishaka kutumarira wenda ndashaka no kongera kukubaza ndibuka ko bavuze ko imibiri yabari yabahanuye mu ndege muzahiri ubu ngubu nta nubwo ari imibiri wambwe ko imibiri ya deshikute we barayihambye ayihambye i Kanombe oya ntago ihambye mu Kanombe ahantu ihambye ni top secret ntago ndakuhavuga nta ibyo ntabwo nari mbizi nzi ko bavuze ku bisigazwa by'indege babijyanye ibadorite sinzi niba hari icyo biziho ngo babishyire mu buto no Habyarimana niwe ubahambye ofisi rumaho muri Sayire me ababyeyi bacu bandi bo bahambye n'abahandi nabo bahambye ahandi none se kuri uyu munsi wa gatandatu ushyira wa karindwi mwibukaho uriya rupfu rw'umubyeyi wanyu icyo wabwira abanyarwanda ni iki abanyarwanda ikintu nabasaba nk'ibyo papa yahoga dusaba tubye igihe yatubwira ko umuntu agiye aduhaye ari urukundo nabasaba kugira urukundo kumvikana kuko ahantu hari urukundo ibintu byose birashoboka dufite urukundo twakumvikana tukagira amahoro ariko ntuza mu bantu benshi iyo abajije hanze hano ndavuga bari hanze hano benshi baravuga bati FPL ya Kagame niyo yahanuye indege ese wowe icyo gitekerezo ntabwo kuri njye ari igitekerezo zose kuri njyewe ni FPL yahanuye indege nta wundi muntu wahanuye indege usibye FPL iyo bivuga hera kuki ni ibintu bigaragara none FPL iyi niyo yari yateye u Rwanda FPL inyuma nayo yafashe ubutegetsi FPL na nungu ni iki dutoteza kereka niba hari ikindi wakongeraho sino twarekera ahangaha ndareba niba ndi bubone iriya video ya misa mwakoze nongere nibutse abari bo ku abantu baguye muri ya ndege nuko mwari mwifashe iki gihe ndashimira abanyarwanda twese twagize ibyago ntabwo ari uko yakora bapfa kubonyere bapfuye indege barayihanuye biteza abanyarwanda akaga Rwanda mu byago bikomeye cyane mu maraso no mu muriro abanyarwanda bose bapfushije uko tumeze kose n'abaduteye ahubwo nabo barapfushije hari donc ndagira ngo nshimire abanyarwanda basaba kwihangana kubana neza urakoze Marie Claire urakoze Gaspard De Jésus notre Seigneur, l'amour de Dieu le Père et la communion de l'Esprit Saint soient toujours avec vous.
deviennent ainsi parfaitement un, afin que le monde sache que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. Père, ce que tu m'as donné, je veux que là, acclamons la parole de Dieu. Il était l'ami des enfants. Il aimait dire ngo, ungundira abana ugomba kumukunda. On se pose des questions. Que s'est-il passé? Pourquoi? Pas de réponse. Namumenye kwa sogokuru bwa mbere. Oncle Deo Gracias Nsabimana nous a quittés au service de la paix pour sa patrie, le Rwanda. Turagushimira kubw'urukundo yadutoje, ubwitange, ukwiyoroshya n'ubusabane. Yamuranze mu mibereho ye yose.